Murakaza neza kuri Vestina TV, murihanganira impinduka zabaye kuri iyi channel, hari byinshi byahindutse, ariko twasanze kuzajya tubagezaho iby'agakiza ari byo byafasha abantu, tukazajya rimwe na rimwe tunyuzaho tukareba ibyo kurya byagukiza indwara, tukagira ikiganiro cyo kuba twafata ibitabo tukanasoma kugira ngo tubasheho kuba muri iyi minsi iheruka, ibihe biruhije cyane. Ubwo rero murihanganira impinduka zabaye, ubwo noneho tugiye kujya dukomezanya mu biganiro byiza by'ingenzi byo kuzajya bifasha abantu bikabakiza imitima. Murakoze cyane, mukomeze kugira ibihe byiza kandi Imana ibahe umugisha abantu mwose mwakoze subscribe, ni ukuri Imana ibahe umugisha, ndabashimiye, hamwe no kudutera inkunga. Imana izajye yongerera umugisha abantu bakurikira ibiganiro byanjye, bagafata umwanya bakabireba. Mureke Imana izajye iduhana umugisha kuko byose bituruka mu biganza by'Imana, kandi guterana inkunga hano muri iyi si, mureke duterane inkunga, ni ukuri Imana izajya iguhereza umugisha, kubera yuko mu isi uko tubayeho twese tubayeho ukuntu gutandukanye, uko nubatse siko wowe wubatse, tuzajya tugerageza kuganira mu ngeri zose, Imana izabidufashemo kandi izatubashishe no kuzaba mu gihugu cyo mu ijuru, ntituzahere muri iyi si gusa, ahubwo izatubashishe no kuzajya mu ijuru, kuko uriya Salomo niwe wavuze ngo kubaha Uwiteka nibwo bwenge kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Salomo yari umukire, nta mukire wigeze ubaho ngo akire nka Salomo mu kunezerwa ngo yarinejeje, ikintu cyose nta kintu yigeze yima amaso ye, nta kintu yigeze yima umutima we kikinezeza, ibyiza byose bibaho Salomo yarinejeje kugeza ubwo ashaka abagore 1001, murumva ko Salomo ni umuntu wabayeho arinezeza, ariko ngo arebye abona yuko iby'isi byose ari ubusa, aravuga ati kubaha Uwiteka nibwo bwenge kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Ubwo rero ako kari agasomo k'umunsi, Imana ibahe umugisha abantu mwese tubana muri ibi biganiro, Imana ijye ibaha umugisha rwose ibakomeze. Ngaho rero tuzajya duhurira no mu bindi biganiro, nzajya nshyiraho videwo nimugoroba mu ma saa 11, abantu muzajya mubasha gukurikira videwo zanjye, nzajya nauploadinga videwo saa 11 cyangwa hafi hagati ya saa 11 na saa 12. Mujye mwitegura videwo, noneho abazajya abantu bari hanze, abo mu Rwanda, ubwo muzajya muyibona bukeye kuko abenshi bava ku kazi bananiwe, abandi bari mu bindi bibazo, ubwo rero hanze noneho nzajya nshyira videwo yanjye saa 11 na saa 12, ubwo hanze muba mwebwe mugiye kubyuka. Murakoze rero, mugire ibihe byiza, Imana ibahe umugisha mu ngo zanyu, Imana ibahe gutekana, Imana ibahe urubyaro rwiza, mbifurije amahoro, ishya n'ihirwe, mugire umugisha mu kazi mukoramo, mu byo mukora byose, Imana ijye ibaha umugisha, izamure umugisha, aho murakoze cyane, bye bye, turabakunda.